uwitwa David Chappelle nguri umunyarwenya ukomeye cyane ku rwego rw'isi agiye gutaramira I Kigali gusa agashya kabayeho nuko igitaramo cyamenyekanaga amatike yahise ashira ariyo itike y'ibihumbi 200 Ana bayafite. Yumva kwa ngi ngi ibihumbi 200. Ibihumbi 200 ako bizabira ahantu bizabera niba ntaga ari hanini. Hehe. Ngitwa muri Kozo restaurant. Nyao. Kozo restaurant no bizabera. Urumva tiki n'ibihumbi 200 ariko tiki bakiyashyiraho yahise ashira gusa aza urumva uyu munsi butaramire muri Kenya uyu munsi iri joro rwari butaramire muri Kenya niho zokurira igitaramo urumva yahisemo ku profita ari kunya mbona abantu b'i Kigali ba profita umuhanzi aje muri East Africa cyane cyane abanzi bakuru bakamu profita nibaje muri Uganda Kenya bagataba mu profita bakagira management bakamuza ni Kigali akamera nk'ukoze tuwe muri East Africa rimwe na rimwe muzabana amazina akomeye akenshi azi Kigali avuye muri Uganda cyangwa Kenya na Tanzania naho nagari cyane Kenya Uganda benshi bavuye aho ngaho uyu nkwi nabaza bavuye muri Kenya ku munsi nafite igitaramo hamwe igitaramo afite ku munsi w'ejo kizakiri Kigali itariki 30 niho bazagikorera tiki ya itiki ya 200 yahise ashira muri Kenya naho amatiki yashize asize amasaha abiri gusa kandi umunyarwenya ni we umwe muzabuhari uyu nguyu mbibutse ko nabonye se ngo batajya bemera telefone abantu ntabwo bemera kujyana mu gitaramo bye kuko afite amasezerano na Netflix niho bacuruza ibiganiro bye ibyo akora byose niba bicuruza kuba bishya amafaranga menshi pe ngo ni munini cyane nago wafata video zose ngufe kuzishyira kuri social media uko ubone anaramaze kubaka platform yawe n'izi shiza kenshi n'ijyo kuri kwa reporting cyangwa so bakabona bahise bakuri reporting buryo utazi irumva ko ubuntu ukomeye cyane Netflix yamuhaye miliyoni zijya kuri miliyoni miliyoni 200 z'amadolari ni yamuhaye ko ni bacuruza ibihangano bye cyangwa se ibihangano bayakoze yabayo zo mancho bayakoze n'ibindi byinshi rimwe banyarwenya bakomeye ku rwego rw'isi David Chappelle ubwo niba kuri iki bijyanye n'urwenyo uramuzi cyane urumvaza abari I Kigali ku munsi w'ejo gusa ntekereza ko wese nko kumuprofita kubera abashyitsi bari I Kigali kubera bar kuko niba bazi uyu mugabo sinzi ko ari umunyarwanda wangahe hafa kujyayo niba atagetinze wamuzanye niyo target yari afite kumva niba haje secretary general wa FIBA aba abantu bakinyoshye na basketball muri ku rwego rwa Afrika benshi bakurikira ibintu by'urwenya cyane bakurikira byange na Netflix n'abandi bagiye batandukanye ku ishoti k'ibihumbi 200 akajya hariya hari ibintu byoroshye cyane akayatanga kirya kwirebera cyangwa se akajya no kuruhukira aho ngaho dore ko bari no kugira mu mikino ya nyuma kuri finale hari abakiri mu Rwanda hari abasitari bari mu Rwanda abo bashyira isiriva barahari baramuzi cyane bashobora kugira aho ngaho so niba mvu nyine bamuzanye mu gihe cyiza tu bamuzanye mu gihe cyiza kabisa bidashoboka kandi niba hari abantu hatagera mbyibuze n'abantu ibihumbi bingahe urumva kuba yabona donc bazabajyamo n'abamuzi cyane kuko urumva bazanye Kevin Hart na David Chappelle ntabwo banganya abantu I Kigali David Chappelle na Kevin Hart David Chappelle yagira abantu bari muri VIP cyane baba VIP cyangwa se bandi baba no mu bipango reka mbivuge gutyo niyo nashaka kujya muri konseri ariko Kevin Hart nta muntu amuzi pe ne yayuzuza umuhungu reka tuzatubireba mu minsi yashize nabonye abavuga ko bashobora no kuzamuza ariko Kevin Hart nyuma yo kuza kwita izina nyuma kwita izina nabonye abana bamwegereye bavuga ko bashobora kuza kuganira nawe akareba niba yaza mu gitaramo nibaza u Rwanda rugezemo akita izina arumva ko kumwegera byakorwa cyane kurusha uko byari kugorana nta kintu aruzi